bavandimwe nkunda abana bacu murora bagiye gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni no mu rw'abapadiri muzirikane rero neza intera bagiye gushyirwamo mu mirimo ya kiliziya baregukira gukorera Kristu umwigisha umusaserdoti n'umushumba utuma umubiri we ari we kiliziya ugenda ukura ugasagamba maze ukaba koko umuryango mugari w'Imana kandi ugahinduka ingoro ya Roho Mutagatifu ku isi bagiye gusangizwa ubusaserdoti bw'abepiskopi bityo begurirwa Imana burundu kugira ngo bajye bamamaza ivanjiri mu bantu bose batagatifuza umuryango w'Imana bawubera bashumba badakenesha kandi bajye bahimbaza imihango yo gusenga Imana cyane cyane batura igitambo cya Nyagasani ibyo bazakora byose bagomba kubikora bisunze Imana ku buryo mwababonamo koko abigishwa ba Yesu Kristu we utarazanywe no kugaragirwa ahubwo wazanywe no kuba umugaragu wa bose namwe rero bana banjye nkunda mwebwe mugiye gushyirwa mu rwego rw'abadiyakoni murage mwibuka urugero Nyagasani yabahaye kugira ngo uko yagenzaga namwe abariko muzajya mugenza kuba umudiyakoni bivuga kuba umugaragu wa Yesu Kristo kandi Yesu yifataga nk'umuhereza mu bigishwa be namwe rero muzajye mukorera abantu bose nk'abakorera Nyagasani ubwe mubigire mwishimye kandi mubitewe n'urukundo mukore icy'Imana ishaka mubishyizeho umutima ubwo kandi nta muntu washobora kuyoboka abatware babiri mujye mumenya ko ubwandavure ubwo ari bwo bwose kimwe n'ubugugu ntaho bitaniye no kuba umucakara w'ibigirwamana ubwo rero mugiye mu rwego rw'abadiyakoni ku bwende bwanyu nta gahato mugomba kuba abagabo b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubwitonzi nk'abandi nyine intumwa za Kristu zigeze gutorera umurimo wo kwita ku bakene umurimo wanyu muzawukora mufatanyije n'amasezerano yo kutazashaka ayo masezerano ni ikimenyetso cy'urukundo rugomba kuranga uwitwa umushumba akaba n'isoko y'umurava kuri uwo murimo ndetse n'ishingiro ry'ububyeyi ndengakamere hano ku isi koko kandi nimugirira Nyagasani Yesu Kristu urukundo nyarwo ku mutima kandi mukabaho mugengwa n'ayo masezerano muyoboke buzira amakemwa muzaba mwegukiye Kristu ku buryo bushya kandi mudafite imitima ibiri bityo muzakorera Imana n'abantu nta kibaziga maze umurimo w'ububyeyi ndengakamere muzawurangize ku buryo babangukiye kurushaho murashinga rero ibirindiro mu kwemera abariko kubayobora muri byose mube abaziracyaha n'indakemwa imbere y'Imana n'abantu nk'uko bikwiye abambari ba Kristu n'abagabuzi b'amabanga y'Imana muramenye kandi ntihazagira ikibacisho kubiri n'amizero akubiye mu ivanjiri mugomba gutega amatwi
ari nako mukorora umurimo wo kuyamamaza. Muzakomere kuyobera ry'ukwemera murangwa n'umutima ukeye. Ijambo ry'Imana mwamamaza mu magambo muzajye murigaragariza no mu byo mukora. Bityo imbaga y'abakristu yo ihabwa ubuzima na Roho Mutagatifu izaba ituro ritagira inenge rinogeye Imana. Maze namwe nimuhinguke imbere ya Nyagasani ku munsi w'imeruka muzashobore kumwumva babwira ati nuko nuko mugaragu mwiza kandi w'indahemuka, ngwino wishimane na shobuja. Nawe rero mwana wanjye nkunda, wowe ugiye gukirwa mu rwego rw'abapadiri, uzajye witanga utiganda, utunganye umurimo wo kwigisha, uvuga rumwe na Kristo umwigisha mukuru. Ijambo ry'Imana wakiranye ibyishimo urashishikarire kurigeza kuri bose. Urahagurukire kuzirikana amategeko ya Nyagasani, wemere ibyo usoma mu gitabo gitagatifu, ibyo wemera ubyigishe, n'ibyo wigisha wihatire kubikurikiza mu migirire yawe. Inyigisho rero utanze zirage zibera imbaga y'Imana ifunguro n'impumuro y'imibereho yawe igwe neza abayoboke ba Kristo. Bityo ijambo riguturutsemo n'urugero utanze byubake ya ngoro ariyo Kiliziya y'Imana. Undi murimo kandi ushinzwe ni uwo gutagatifuza abandi muri Kristo. Koko rero umurimo wawe ni uwo gufasha abayoboke b'Imana kuyitura igitambo cy'imitima yabo bacyunga ku gitambo cya Kristo, ari nacyo nyine ibiganza byawe bizajya bitambira kuri alitari ku buryo budasesa amaraso n'imbaza ry'Ukarisitiya ntagatifu. Urajye rero umenya icyo ukora mu mibereho yawe, ukurikize ibyo ukorera mu mihango mitagatifu, maze kuyimbaza urwibutso rw'urupfu rizuka bya Nyagasani, abari nako bihatira guhashya muri wowe ingeso mbi zose no guhamya ibirindiro mu buzima bushya. Utumwe kandi kwagura umuryango w'Imana winjizamo abantu ku bw'abatisimu. Utumwe gukiza abantu ibyaha, utanga isakamentu rya penitensiya mu izina rya Kristo n'irya Kiliziya. Utumwe gutabaza abarwayi amavuta matagatifu. Utumwe guhimbaza n'indi mihango mitagatifu, kandi uko amasaha y'umunsi agenda asimburana uzajya usoza ku Mana ibisingizo hamwe n'amasengesho yo kwishimira cyangwa se kwitakambira mu izina ry'umuryango wayo wose, ariko utibagiwe n'isi yose. Igihe rero uzaba ukora ibyo byose, ujye wibuka ko watoranyijwe mu bantu kandi ugashyirirwaho gufasha abantu mu byerekeye umubano wabo n'Imana. Uwo murimo wa Kristo umusaserdoti mukuru uzawurangize neza, ukora n'ibyishimo bitageruka hamwe n'urukundo ruzira uburyarya, udakurikiranye inyungu zawe bwite, ahubwo ugamije iteka ingoma ya Kristo. Ikindi nagira ngo ntangirizeho mwana wanjye nkunda, nuko mu rugero rwawe utore kujya ukora umurimo wa Kristo ukawitaho rwose,
wunze umwe n'umwepiskopi kandi umwumvira urihatire kubumbira abayoboke b'Imana mu muryango umwe kugira ngo bayobore ku Mana Data banyuze kuri Kristu kandi babifashijwemo na Roho Mutagatifu. Kubera iyo mpamvu urajye witegereza ubudahwema urugero rwa Kristu umushumba mwiza we utarazanywe no kugaragirwa ahubwo wazanywe no kumugaragu wa bose no gushakashaka no gukiza ibyari byarazimiye.